Ibihe byiza kuri uwo muntu wakoze subscribe kuri Gasukumi da TV uyu ni umuhungu w'abanyarwanda Jesus Kristo wa mipanga icyogere mu nkuba umwami w'abagore abanyarwanda kazi abantu benshi cyane bakomeje kugenda bambwira bati Jesus Kristo wa mipanga tugeragereza udushakire amakuru y'ikigore bita Mukankusi Charlotte barambaza se Mukankusi Charlotte ubundi uramuzi ndavuga ni Mukankusi Charlotte ndamuzi cyane ni indaya ishaje n'urundi rugo ruraho ngaho ruvuga nibyo rutazi ariko nanone Mukankusi Charlotte ngewe ndi makuru cyangwa se indi verisiyo ya makuru umufite nayangaye Mukankusi Charlotte ni indaya ya Kayumba Nyamwasa yacumise bwa mbere Mukankusi Charlotte amucumitira ahantu kuri hoteli yakodesherezwaga n'igihugu ubwo yari ambasaderi w'u Rwanda mu gihugu cy'u Buhinde yabwiye abantu bo kuri ntuza bo kuri reception arabwira ati hari akamiringi ngiye kugira ngo wenda atazagira umuntu na reportinga ko ajya hazana abagore n'ibiki byose ngo hari akamiringi ngiye kugira ajye kugira no ngo Mukankusi Charlotte ubwo araza Mukankusi Charlotte ariko ngo Kayumba yari asanzwe yandikira Mukankusi Charlotte amubwira ngo se ngo buriya ngo umugabo wawe ngo ntajya kubigiringira ubwo ni ukuvuga ngo arashaka kwita umugabo wa Mukankusi Charlotte agahwinini cyangwa se karubyogo mu buriri bigeraho ngaho Mukankusi Charlotte araganduka akajya abwira Kayumba uburyo akagaboke ari agahwinini nyine akantu kagaturi katabasha gukubita gahunda ya pari kwa ndani kwa chini kwa arabenge so Kayumba baramubwiye ati ngiye uzaze nkikubitira impare yanjye ubwo rero nuko byatangiye ariko uwitwa Kayumba Nyamwasa akajya komeza nanone kwizeza Mukankusi Charlotte w'ikigoryi kandi cy'indaya ishaje akakizeza ko ngo kizaba gikuriye diplomasi mu mutwe w'iterabwoba wa RNC mwumvereyo inkuru yatangiye hatazagira umuntu wongera kugaruka hano ngo jisikize wa mipangu ngo ntabwo nabyumvise neza inkuru yatangiye munyandikire muri comment ngo inkuru yatangiye so uwitwa Mukankusi Charlotte yamara kumva ko azahabwa ubuyobozi mu mutwe w'iterabwoba wa RNC ashaka kwita byimba akumva atangiye kubigendera ifiyeri yemwe no kumbuga nkoranyambaga muzamubona nka YouTube ariho nyine ni ikigoryi cy'ikigore ari n'undi muntu wambwiye mu gikara ariko arambwira ati buriya uburaya bwa Charlotte ntabwo yabutangiriye kuri Kayumba gusa ngo Charlotte Mukankusi niwe muntu wa mbere ugira umushyukwe ku isi ayo ni amakuru niherewe n'umuntu we wa hafi aranyibwira ati umuntu bita Charlotte Mukankusi rwose niwe muntu wa mbere nshobora kuba nzi ku isi ugira umushyukwe uteye ubwoba hari igihe yiga segonderi hari igihe ngo mu kigo bigeze kumuhereza weekend yuko bamufasha ndimo arikinisha n'ibintu by'ibiti abashumba arumva iyo hari inkoni z'abashumba no iyi inkoni mujumba yavunitse kagati gaba gasigaye hejuru gaconze neza nyine kanyerera neza bigeze kumufata ngo arimo aragakoresha urumva ni ibintu bimuri mu maraso ntabwo ari wenda ibintu njyewe mbimbye ni umuntu wa hafi ariko utanzana muvuga wenda aramutse abihakanye yuko bitabaye mubwire nani yize secondaire icyo gihe mubwire nani matrice wamwirukanye narababwiye ni njye wona afite amakuru kereka ari nka nyina twagiye so urumva uwitwa Charlotte Mukankusi yatanze amagara ye kwa arabwenge kwa pare kwa ndani kwa chini kugira ngo abe ngukuriye diplomasi mu mutwe w'iterabwoba wa RNC ubu ngakuriye mutwe ngakuriye diplomasi muri RNC nkibaza uretse wenda ubujura birirwa biba abo ngabo ngo babashyigikira n'ibiki byose babwira ngo bari hafi no gutera u Rwanda nibohereza amafaranga ngo yo kugira ngo bagure ibikoresho byo kuzatera u Rwanda bagire gute ni cye kindi kintu bashobora kuba bakora bira bigoryi gusa nayibaze ngo umuntu kuri diplomasi ngo umuntu umeze nka Charlotte w'ikigoryi abagabo bose ahantu bari no muri za Walmart ari amakuru mfite ari amakuru yandi mfite yuko bamurongoreye kuri parking ya Walmart ayo makuru nayo ndayafite ijana ku ijana Charlotte Mukankusi warabizi neza ko ayo ngayo yo nyafite ijana ku ijana niba yumva mbeshya azaza nyomoso
nkunda kubwira umuntu ugiye hambugiza ukuri uzumva ko mubeshyera azaza nyomoze nzaza mvuga ati rwose ahangaha nibeshyere. So Charlotte Mukankusi abantu mwamubazagaho ngo niwe Charlotte Mukankusi ni ikigoryi ni kiraya cy'igikecuru ni kirimarima ni igiwinini ubu niwe Charlotte Mukankusi cyangwa umuntu uzongera kumubazaho kuko gye sinjya nkumureka kuva ku bigoryi ubu ndene naranirinze kuva kuri iki gicucu sinzi n'ukuntu nyigarutse. Ayo niyo makuru mfite kuri Charlotte Mukankusi ni muzajya mumubona kuri YouTube mujye mutegereza mwumve ibintu avuga ni kirimarima ibye gusa biba bimurimo ni pari kwa ndani kwa je kwa arabukenge kwa ratsiburasi ibyo nibyo bimuba mu mutwe ni nayo mpamvu wenda muzabona yirirwa yoma inyuma ya Kayumba yirirwa yoma inyuma ngo uwo mutwe itera bwo wa RNC kwako yikundira kwa ndani ni kwa ndani nibyo bintu bye Yes, iyi ni Kasuku Media TV ni wa muhungu w'abanyarwanda Jesus Kristo wabipanga icyongere mu nkuba mukore subscribe cyangwa se mu rurere.